kubabaza abakunzi b'ikipe zabo zitanejeje bagiye kwimuka bakaza muri Rayon Sport. None se icyo gihe uzakora ibyo birori byihariye bishingiye kuri ibyo? Nta match izaba yabaye, ni ikirori. Batangire banyandikire kuri Instagram yanjye. Natangiye kwandika abantu bifuza gushiftinga nyuma ya tariki 28. Ntabwo uzaba wemerewe guhindura ikipe ye. Buri wese azagume mu ikipe ye, buri muntu wese azagendane n'umuzigo nyuma ya tariki 28. Niyo poromosiyo ndi gutanga. Hasigaye iminsi mike, icyumweru kimwe. Nagera ku munsi nyirizina wo kubatiza. Uwo munsi nugera, nta wundi uzaba wemerewe guhindura ikipe. Hanyuma se expectation zawe, urumva muri abo bafana hashobora kuzaba harimo higanjemo ab'iyo kipe? Abingibi babaye Oya. abantu bababaye nibo bakwiye kuza. Ni ukuvuga ngo abafana ba APR bashobora kuva bakajya kuri Rayon Sport? Ni kukubwira ngo ubu ngubu witonze, natuje, nta n'ikintu cyakuvuga ku ikipe yawe. Ni no kutanacecetse cyane kugira ngo nabakure umutima cyane. Ariko nyuma ya tariki 28 z'ukwa munani, ba bandi binangiye imitima, bariya binangiye imitima bakanga kuva muri iyi kipe itanga umubabaro gutya, bazagume. Ibintu bizabaho kuva mu kwezi kwa cyenda, Rwanda Premier League itangaje ko shampiyona itangira ku itariki 12. Ntabwo twatangira shampiyona tudakeneye Super Coupe. Oya. Ntabwo dutangira shampiyona tudakeneye Super Coupe. None se ubu biragenda bite? Rwanda Premier League amatariki? Nidushake na match ya Confederation dushaka, ntabwo tuzayikina. Igihe turaje inshinga, hari match yabaye muri Stade Amahoro y'igikombe cy'amahoro cy'umukino wa nyuma. Rayon Sport ifite abakinnyi batandatu, iri gukina n'abakinnyi 16. Abantu bagira ngo Rayon Sport yatsinze. Ndabamenyesha ko tutazigera dukina match ya shampiyona tudakinye Super Coupe. Mu magambo make, bashaka zaba ari ikipe y'igihugu muri Tureba nishaka izaba ari Rayon Sport bahamagayemo 15, abazaba basigaye tuzakina Super Coupe. Ariko se wasiri wakwiterereza iya APR FC ikagutsinda, kubera ko ushobora gusanga Reka impamvu nongere yatsindwa? mbisubiremo. Reka nongere mbisubiremo utarasoza n'icyo kibazo. Ntabwo dukina shampiyona tutarakina Super Coupe. None se tugiye kubona ibara ya Rayon Sport? Eh? Tugiye kubona ibara ya Rayon Sport yo gukina Super Iyo ni Coupe? statement nguhaye. Ntabwo twemera gukina shampiyona. Ibi bintu barimo barazana byo kubwira Rwanda Premier League ngo bakwepere Rayon Sport, ntabwo bishoboka. Ntabwo turi bubikunde. None se ibintu na APR FC byinshi inyuma? Wowe ntabyo ubona, ikipe imeze gutya yakishora imbere ya Rayon? Oya. Ntabwo ya Rayon. Afande TV yarebye match, yabona ko Dynamos yatashe aseka, ngo ni gukora akazi ko kumujyana kwa muganga kugira ngo iminwa bayigarure. Yarakira ngo kubera guseka. Oya. Yaribashije ngo how come, bishoboka bite ko ikipe ishobora gusohora amafaranga angana kuriya, ikaba ari ikipe iciriritse gutya? Gusa iyi kipe cya kabiri yatwara igikombe. Ariko se wasiri, njye ni gutekereza ko ushobora gusanga ari Polisi ikomeye, kubera ko baranganyije match, barayitsinze, Polisi yaratsinze APR FC kuri match iheruka y'Igicuti, none n'ubu bakaba babatsinze kuri penalty kuri Kigali, ariko kuri penalty bo baza bamari. Umupira w'amaguru bavuga ko nta match isa n'indi. Sibyo? Iyi Polisi mubonye iyi ngiyi, match ya mbere bakina na Azam byageze bite? Azam yarabatsinze, Azam yarabatsinze. Azam yarabatsinze. Kuri penalty. Azam uyu munsi na AS Kigali byagenze bite? AS yari yatsinze Azam 1-0 cya Rudasingwa Prince. Iyo Polisi nije itsinda APR. Iyi Polisi ndimo ndababwira muvuga ko ikomeye, Intare zarayitsinze ibitego 2-1. Inama ni ebyiri: tozwa na Ben Musa mbere ya Piramide. Kabiri, irukana bose, uzana abakinnyi b'Intare bo bagukinira. Nizo nama ebyiri ntanga kuri APR. Tozwa na Ben Musa, icyo ni kimwe, ariwe mujyana mu marushanwa mpuzamahanga, kuko ubu ngubu ndacyari kuvuga ibintu biri local. Sindavugira Piramide. Piramide yo sindayivugaho, ndacyari kuvuga ku bintu biri local gusa. Niba bashaka kujya guhagarara imbere ya Rayon Sport na Piramide, ikipe zo muri iyo classe ya mbere, batozwe na Ben Musa, banazana abakinnyi b'Intare aribo babakinira. Ikipe muno murayibona ko urabona idateye agahinda, bifatanyije mu kababaro na bariya abafana bose batashye batari buze kurya nijoro. Hanyuma dusoza, ubutumwa ku bafana ba Rayon Sport. Icya mbere, Rayon Sport mwabibonye ko ubu twamaze kurangizanya n'umuzamu wa mbere mu Rwanda ufite ibigwi kurusha abandi bose, ufite clean sheet kurusha abandi bose, witwa Pavel Nzira. Aratangira imyitozo vuba kandi vuba cyane. Iriya signing izaba iri mu tuntu n'utundi tuzaganirwaho kuri mu nama y'abaminisitiri, kuri yellow paper, mu tuntu n'utundi izaba iri muri iriya signing. Nk'aho ibyo bidahagije rero, ntabwo turava ku isoko. Hari akadomo dutegereje gushyiraho mbere y'uko ntaha. Nawe nariho nganira n'umwataka uzi gutsinda kurusha abandi, wazanye ishuri ryo kwigisha uburyo batsinda. Ndashaka kubumvisha ubutumwa bwe. Yatangiye kwiga Ikinyarwanda. Oya. Twari ngange yatangiye kwiga Ikinyarwanda. Ugiye kujya muganira mu Kinyarwanda. Bari ngamwe se wari wareze muri Senegal agiye kuza. Hano ku isi we yego kumvisha voice note ababwira icyo yakoze. Nongere gusubirisha. Nabyumvise. Ongera wumve. Nabyumvise, arimo aragusohoka. Yagize bwiki? Yagusuye, yaguhamagaye ngo wasiri wasiri mwiriwe. Ibyo nabyutse mu gitondo, aranyandikira ati kabira voice note gusa, ati nari mubajije. Hanyuma yasoje uzi Igifaransa? Uzi Igifaransa? Ashaka kukwereka indi message yiwe yonyine nkigenda. Uzi Igifaransa? Kiramo turebe. Uzi Igifaransa? Kiramo turebe. Ikibazo kirabaza ngo iki weranga. Namubajije mon frère, quand tu arriveras? Waza ryari? Uzaza ryari? Arambwira ati bientôt mon frère, t'inquiète pas. Ubwo yambwiye ati nshuti yanjye, igihe cyanjye cyo kuza kirageze, wigira ikibazo na kimwe. Ibaze Rayon Sports irimo iratsinda kuriya, nta contribution ya Fariganye. Yusuf yanjye ntaragera mu Rwanda, baracyarimo barakaraba. Umwataka wanje ntabwo muramubona, aracyabihishemo, aracyambaye uruhu rw'intama kandi ni impyisi. Ni ikirura. Ni ikirura. Abedi Bigirimana yari ari muri pre-season, ubu ntaratangira gukina. Mfite ubwoba bukomeye cyane ko nshobora kuzakina n'ikipe nkayitsinda ibitego bingana n'aya maseti yo muri tennis, ubwo bavuga ngo ni 6-2, 6-3, 6-1. Niyo mpamvu rero message yanjye ni imwe yonyine: abari mugende mutuze, mwishime, munywe ibyo kunywa byanyu. Abafana b'andi makipe, mwebwe icyo musabwa ni kimwe: tariki 28 z'ukwezi kwa munani, Wasira bari kubatiza, abashyira muri 11 ni abazungu. Ndaba ndi kubaka fan club yitwa 12 ni abazungu. Noneho murabizi ko umufana ari umukinnyi wa 12. 12 rero, abazungu kugira ngo babe 12. Ndimo ndashaka n'abandi bantu bo kubatiza. Ni umutimanama wawe wowe, niwicara umutima wawe uraguhatiriza ibyo bintu bitarenze tariki ya 28, birangiza nyuma ya tariki 28, ina lillahi. Uraba wafunze imiryango. Guma mu ikipe yawe. Sawa, urakoze.